Imana yatanze amategeko wenda nabandi bari buganireho yatanze amategeko kugira ngo amategeko yerekane icyaha sibyo ariko se niko umuntu yabyumvise cyangwa yaravuze ngo tuzayakora yego nayo umwuka nkuko Pawulo abivuga ni nayo mpamvu umuntu agira icyifuzo cyo kuyubahiriza kandi icyo cyifuzo nyine twabonye ko kiva mu kutimenya niyo mpamvu atayashobora yewe hari nayo agenda ashobora ariko Yakobo yaranditse ngo nuwishe rimwe angana n'uyica yose kuko yabacumuye abacumuye kuri imwe yategetse ayo yubahirije ni nayo yategetse iryo yacumuye ubwo rero abacumuye kuri imwe ngushyire rero mutazankorera ugakora kimwe muri byo yego ibindi wabyitondeye ntabwo ari njye wabucumuyeho ntabwo ubyumva njye ngo ibintu rw'urutonde by'ibintu uzankorera wenda abantu bakora basanzwe bafite wenda nk'akazi ngo wenda tuvuge nk'umufundi sibyo bose akaza akakwereka ibyo ugomba gukora sibyo ukaza kwicamo kimwe byatuma yanzu yose bayihirika ndabeshya bituma yanzu yose bivuga ngo ikosa rimwe ryangiza byose rero iyo cya cyaha cyo muri Adamu ku bwa kavukire yacu kibonerwa igisubizo noneho umuntu akanga igisubizo wabyumvise noneho cya cyaha gihoraho ni ukwanga noneho umuti sibyo uvuga ngo urarwaye urwaye kubwa ibintu bitatu nibyo nari ndimo kuvuga cyangwa bine urwaye kubwa rivuko urwaye kubera umwuka ukuyobora urwaye kubera ibyo ukora yego n'imigenzo ukurikiza sibyo urarwaye ndetse n'umuti w'ubwo burwayi urahari bahubwira batinywa kuri uyu muti uti ntago ndwaye nivuga ngo Yesu niwe muti w'icyaha sibyo yaravuze ngo nkuriya ntamukuraho nivuga ngo niba ntamakuraho ibyaha by'abari mu isi sibyo yego akaba akuraho ibyaha by'abari mu isi ntamu niwe muti w'ibyaha none rero avuganye nawe arakubwira ngo undya ukarya umubiri wanjye azabaho iteka hanyuma unywa amaraso yanjye ntazongera kugira hanyuma ukanga kurya kuko nicyo cyabaye kuri bariya abantu yavuganaga baramubwiye bati bataga uyu mugabo kwa Yosefu na Mariya ko tumuza aha twamurya n'abigishwa ngo baravuga bati sha ibi bintu urabeho da yego siko bavuze ngo n'abigishwa ubwabo mu mitima yabo baravuze bati noneho bya bintu by'uyu mugabo ni iki ni igipindi si byose umuntu Imana ntibemera kubarya abantu yewe habe no kubarya no kubatamba ntibyari byemewe none murababwira ati nimundye mukanywa n'amaraso muzi ko kunywa amaraso bite ari icyaha none umuntu arababwira ati murye umubiri munywe n'iki amaraso bati uyu muntu ni umusazi ubundi wakongera gukurikira uwo musazi none suda niba murya bakamumara ko batari gukwirwa yego bakamutanguranwa hakarya bahageze abandi bari kurya iki bati uyu muntu ntago yuzuye ni iki umusazi guhera ako kanya abantu bose bahise bavuga bati urabeho barigende ariko yegera Petero aramwegera aramubaza ati pete namwe muragiye yegera intumwa none zazindi 12 hari hagiye abigishwa yegera za ntumwa 12 aza ariko namwe muragiye Petero ngo sinzi ahantu yiharahaye ariharahara ariko ni umwuka ngo warubizanye aravuga ati twakuvaho tukajya he
kuko ari wowe ufite amagambo meza kandi amagambo y'iki y'ubugingo. Ah yasaramwe atabefe Petero hafi ibyo si wowe ntago ari inyama n'amaraso. Nubye rero nawe icyo nashaka kugeraho nuzize kubyumvira mu nyama n'amaraso. Numwuka rwimubwiye rero numwuka rwimubwiye pe hanyuma icyo rero nicyo cyagihoraho nuko akubwira ivuko ryawe akakubwira ikibazo ufite ukagishakira ahandi ukanga kwemera ko icyo kibazo ugifite yego kandi bitwavuze ninde udafite icyo kibazo agira atyo ariko sinubwo wamanika akaboko ntibyago byavuze kubyemeye sibyo oya oya ahubwo tubibonera mu buzima bwawe ko bwabyemeye ta nubwo wamanika amaboko ukagira uki nukuri ntago sibyawe bivuze kubyemeye twabibonera mu buki mu buzima bwawe twakuvaho hanyuma tukajya he ko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo yaramubwiye ngo nanjye nzubaka itorero ryanjye kuri icyo uvuze itorero rye yubatse ku magambo uyarya rero azabaho iteka n'uyanywa kuko niyo maraso ayo magambo y'ubugingo niyo maraso uyanywa ntago azagera te ntago azigera apfa umuntu wayanyweye muni yaba yarapfuye arongera nyuma bavuze ngo natwe yaratuzuye nuko ko twese twari dupfuye abagiye utakireba n'abari hureba bose bara abagiye utakibona n'amaso n'abariho bagenda bose bara na n'abazavuka batari babaho bose bara dupfu kuvuwe yapfumwe kupfa no gutandukana ni imana niko gupfa ku muntu urupfu rw'umuntu urabona ifi ba mu mazi sibyo wabibonye ifi ba mu mazi uyikuye mu mazi ukayishyira umusozi ibigize gute nubwo yamara kanya iriho uyikuye hehe mu buzima niyo mpamvu twagendaga abantu bagenda bagasenga bakaririmba bakamuri korali ariko bagize gute bapfuye kuko batandukanyijwe n'Imana kubera iki kubera ivuko ryawe kuko aho rero niho babyariwe na Satani nta muntu wabaho adafite iyi niryo vuko niho yabyariwe yari umuntu noneho habyarwa na Satani yariho yavuge ngo wamwuka ukorera muba noneho niho yabyariwe na Satani rero atangira kuyoborwa no kubeshwaho nande na Satani Satani rero kuko ari umuriganya ari umunyamanyanga sibyo atangira kubesha umuntu muri ya ndwara itagira gute idakira yego ariko muri Ezekiyeli yavuze ngo iki yavuze ngo Satani atangira kuvuga ngo umu Yesu yabwiye Petero arambwira ngo mva inyuma kuko ibintu uvuze ari wowe babitonze kuko ibintu uvuze ari iby'abantu ibintu uvuze ntaryo nibyo avuga nibyo Petero avuze nibyo kandi abamubwiye ngo mva inyuma nuvuga ngo Yesu ari imari igize ibitekerezo byawe kandi reka nkubwire reka nari navanga buretse mu miliye nari navanga reka nkubwire ikintu cyantangaje muri ariya magambo ngiye ndimo kuyasoma ikintu cyantangaje ngiki ikintu cyantangaje nuko amarangamutima ya Petero yari meza mu buryo bw'abantu wowe umuntu yaba ari inshuti yawe wowe ari inshuti yawe wowe mwaragendanye yarakugaburiye yego yarakubeshejeho akakubwira ngo agiye gupfa hanyuma wo kwishima se va inyuma
satani kuko ibyo bitekerezo ari byo ntabwo ari kwa ari bibi satani nuko amukinisha nuko ntabwo ari kwa ari bibi ibyo bintu wowe wagendanye n'umuntu ni inshuti yawe yarakugaburiye yarakwambitse arakubwiye ngo agiye gupfa ufite imbaraga zo kurwana wowe ntabwo amurwanirira cyane none se kora byawe nagurundi Petero Yesu ntiyaje gushaka satani muri Petero ahubwo yaje gushaka Petero wabyumvise imaranga mutima rero y'umuntu ntagushuke ngo nuko ari meza ngo nuko ngufita ngo witwa ngufita amaranga mutima meza ntiyakubuza kuba ya satani ndabesha kuko na Petero amaranga mutima yaravuze bamugira ngo mbinyuma satani kugutekereza nk'abantu n'urukundo rwaki n'urwango n'urwango yego kandi naho ariwe uriyo yabivuze ngo ntaki zana kimwe agira niko imana yimubona iyo rero satana gushuka ngo ufite ikiza abagira ngo winangire wa mutima imana itaza kukureba ngo wemere ko ufite cya kibazo ibone kugira gute ikuvura aho rero ntuze kwakinisha ngo uvuga ngo amaranga mutima yawe ni meza kuko imana icyashya ya Petero kandi rwose mu buryo bw'abantu nyine mu bitekerezo bya satani kuko ari byo bitekerezo by'abantu aya maranga mutima y'umucamanza umugore we niwe wavuze ngo uwo muntu nabonye mu nzozi ko udakwiriye kumukoraho ntumwice rwose nta rubanza afite n'umukiranutsi urumva ko icyo gitekerezo ni cyiza mu buryo bw'abantu ariko satani niwe mugambi we yari afite wo kugira ngo uwo muntu adapfa kugira ngo ikibazo cy'umuntu gisubizwe wabyumva yagira ngo umugore wa Pilato ni umwuka w'Imana wari umukore yemo ngo bataza kumwica ahubwo nimwishima muririmba ko yapfuye kandi n'uyu munsi niko bimera biswe n'Imana gahitamishwa nayo kandi ari umuziranenge mbese ku buryo niyo abantu nk'iyo bari kwifungurura bibona amarangamutima yabo apfuye aba ari mu kuntu uwo muziranenge uwo mwiza uburyo yasangiye n'abantu kuba umunyacyaha noneho ayo marangamutima n'usenga atwarwa n'ayo marangamutima ati yo mbese nk'aho ibyabaye ntacyo yungutsemo ahubwo akumva yarenganya abakoze ibyo bintu mwese mukobwa amen kuko imana ishimwe kuba murenganyije iyi saka ritaguye namwe mwe muri abahinzi sibyo iyi saka ritaguye mu butaka ntabwo ryera ngo ripfe ntabwo ryera izindi ewe mwari mukarimwa bikarangirira Yesu yari umwana w'Imana ariko yadapfa twagize amahirwe yo kureba ifilime ya Yesu abayirebye filime ya Yesu nayo imarangamutima mwabonye bwa mbere kuri iriya nzira y'umusaraba kubitwa ajya kunuza nayo imarangamutima mwagize ubwo njye nkurikije uko inyigisho ivuga njya amarangamutima nabonye bwa mbere ndeba filime ya Yesu ni ukuvuga na ya Satani zari intekerezo za Satani zari zindimo yewe nagira ngo mbabwire ko n'ubundi uwayikinnye n'uwo mugambi yari afite ntabwo ari umugambi w'Imana ntarwo ari ukwigisha abantu Yesu oya ntakagushuke satani ntakagushuke jya umenya ubwenge ntakagushuke ayo marangamutima ugira yo kurizwa n'umuntu bakubise aho gushime utere hejuru uvuze impundu ko yamutekereje akanakiniyo kinamico kuri we ni inkuru we yumvise we byatara no kwata nabitekereza ashobora kuba yumvise inkuru akavuga ati inkuru yarya reka nyirishe nyishakire agafaranga
bavuga ko uri ari Yesu umwana w'Imana kuki Yesu ahora hinduka wabonye umwaka ntumuntu ntaba ari bo bazana umwaka utaha he Yesu arahinduka yaye deka nuko impamvu ahinduka nuko ari ho kugipapuro nuko abakina niyo filime bahi nabantu kuko reka mbabwire nigeze gusanga umuntu arimo gusenga bawitonze nigeze gusanga umuntu arimo gusenga yicaye hano nuko ndamubwira ngo Yesu aje wamumenya yego nase wamumenya ati ya tata ati namumenya nese wamumenyera kuki atawageze ati ibintu birahinduka ni gute se nkurugero gute se wumva bihinduka gute bigenda gute hati yakora imirimo n'ibitangaza nkamubona ya ntabwo ari we dore impamvu babitonze nawe ndaje ngwe dore impamvu atari we dore impamvu atari we kuko ubwe reka mwumve hano manza munyumvire hano ubwe yaravuze agiye kugenda muri Yohana mu gice cya gatanu umurongo wa 39 harya cyangwa 49 yaravuze ngo nimara kugenda hazaza undi kandi abantu benshi niwe bazaku abantu bangahe nimara kugenda ni ryari urumva kugira ngo umenye ko atari we ni ryari abantu bakubwiye ko ufite ikibazo cy'ivuko udafite ikibazo cy'ibikorwa ukora buri munsi batwigisha ko Yesu aza gutunganya ibikorwa dukora yego ariko ivuko rigaho yego si ndabeshya uwo rero atandukanye n'uwaje mu isi we ubwo yaje gukemura ikibazo niyo mpamvu yabwiye Nikodemu usanzwe yubahiriza amategeko kuruta abandi sibyo akamubwira ngo Nikodemu biragukwiye ko nugumeze gutyo iryo vuko ryawe riranduye ukwiye kuvukubwa ntabwo kuvukubwa kabiri ntagaruka kubatizwa yego ari byo byiza ari nibyo bibi umuntu wabyohereza he ese bijya he iyo mwuka atsinze umuntu muze yabajije ikibazo ushobora kugira ngo kiroroshye kijyanye n'amashusho amanikwa kandi ikibazo gikomeye si amashusho amanikwa ahubwo amanikwa mu bitekerezo by'abantu no mu mitima niyo ateye ikibazo kuruta amanitswe ubundi gushushanya Imana kuyibumba kuyishushanya ibyo bintu bibiri irabibuza mwangereranya n'iki twahwana mwanshushanya n'iki ni ukuvuga no mu gihe cya Yesu ariho ntabwo iri koranabuhanga ryari ryakaje ubu umuntu wareba iriya video we yabona ko yari twebwe ariko nta muntu wigeze afirima umwana w'Imana kandi no mu bamubonye ariho nk'uko turi kumwe tuganira ntabwo ariko bose bamwize kumubona ntacyo byari bivuze kubonana nawe kuko ni nayo mpamvu yababwiye ngo mukomoka kuri so Satani yabibwiraga bo bari kumwe kubo kumubona ntacyo bivuze kumugiraho ayo marangamutima ntacyo igifite icyo kivuga ni ukumenya icyo avuga ukacyizera ni ukwemeranya nawe kuko benshi yarigishaga bataranigisha neza bakanatumira bakaryana inzara bati mwene Mariya na Yosefu arigisha bakaza ari benshi ariko atangiye abona abantu bagumye mu nyuguti kuko yazisanzeho byanditswe kuri we
ari naho yahuye n'abagabo bari mu nzira bave mawusi bagenda baganira haganiraga ku byanditswe byamwanditseho noneho nawe araza tangira kuganira nabo baza kumumenya nicyo cyabagiriye umumaro ariko kugendana nabo umvagara ibitekerezo bari gusangira gusa n'ubu ngubu twicaye ha turi kumuvugaho igifite agaciro si uko twicajwe no gusangira ijambo ry'Imana ahubwo n'ukumva iryo jambo ry'Imana rikinjira mu ntekerezo zacu tukumva icyo rivuze umwuka akaduhishurira icyari kuvugana natwe kuruta uko twabumbura impapuro nyinshi cyane rero nari ngiye kuvuga ku mashusho y'abantu babona Yesu kibazo muze yabajije nyine icyo gihe iryo koranabuhanga nta ryari ririho iriya si foto ya Yesu n'umubumbyi wayibumbye wamushaka buryo umukurikiranye nuko wenda wowe wayo wabonye wagiye yabona barayamanitse ariko hari abakuru b'itorero ba mbere bakubwira n'amazina uwayibumbye cyangwa uwayibaje abazuri ya Yesu cyangwa mushushanye noneho rero Yesu uriya nawe wakinye filime n'umuntu usanzwe abaho uriho nkuko natwe turiho nkuko ubona n'abandi bahinde bakina n'andi mafilimi asanzwe uriya we yanavuze ko atizera Yesu n'ibyo atabyumva gusa yasomye Bibiliya ngo ayisubiramo inshuro zingahe akora inkuru ijyanye n'ibyo yasomaga urumva rero nari ngiye kuvuga kuri ayo mashusho amanikwa ariko n'amashusho y'uburyo abantu batekereza Yesu mu mitima yabo hari ikintu Bibiliya ivuga ku gusenga ibishushanyo kenshi turi mu madini twabonaga nk'ibyo bishushanyo bimanikwa hari abagenda bakabipfukama imbere murabizi Bibiliya irabivuze ariko hari n'abatabipfukama imbere ariko babimanika kugera ku rwego umusaza nk'uyu agira aha oneri mu mutima ishusho imanitse ku rwego abaza n'icyo kibazo kandi nuko ubwo umutima uciye bugufi nyine wo gukunda Imana ariko uva muri Satani siyo ko Satani atamugira uretse ko nyi utamugira ariko na Satani twabonye ko Satani n'umuntu umuntu abo wa Satani kuko nyine binjiranye bemeranye kandi Satani ashobora gukorera mu muntu atabizi inayo mpamvu Imana yaje nyine kugira ngo itandukanye Satani n'umuntu ya hanyuma rero urumva dushatse twanatangira section ya mbere twayisoreza ahangaha sibyo noneho n'ubundi icyo cyaha nicyo turimo gukomeza kuganiraho kiriyongera batubajije ibibazo bigera muri bine bivuga kuri ibyo bintu icya mbere kiravuga ngo binsomere icya mbere cyabazaga ngo umwuka wera amategeko n'amarangamutima cyangwa mutimanama bihuriye bitandukaniye cyangwa bitandukaniye reka mbanze nsubize icyo ngicyo n'abandi Gervais namwe muze kumfasha n'abandi musubize n'ibindi sibyo Emilie na Gaspard n'abandi mbo icya mbere amarangamutima n'amategeko n'umutimanama biratandukanye icya mbere aho bitandukaniye icya mbere umwuka wera n'umwana ni Kristo ubwe sibyo yego tubisome ahantu henshi ishyara cyemera Yesu ubwe niwe mwuka wera yaravuze ngo nzagenda agahe gatoya ngo ariko nzagarukana na data tubane nuko vaho none yaje yavuye mu buryo bw'umubiri sibyo ajya mu bwo yahozemo sibyo ari we mwuka none ari we mwami w'umwuka niko bibiri navuga ngo niwe mwami wu kandi aho umwami w'umwuka ni we haba n'umudendezo sibyo arageze aravuga ngo niwe mwami w'umwuka niwe mwuka rero sibyo hanyuma amarangamutima cyangwa se ikibini amarangamutima cyangwa umutima nama sibyo mu gifaransa bayita conscience cyangwa mu cyongereza conscience umutima nama wumve neza ahantu wavuye kuri cya giti uvuga ngo gute wavuye kuri cya giti umuntu yariye gute uvuga ngo Adamu mbere yuko akora icyaha sibyo ntiyarazi icyaha urabyemera
Yego? Ntiyarazi ngo iki ni kibi? Iki? Abyumvise ntabyo yarazi. Nta nubwo kubimenya byari mugambi. Urona ihene? Reka tureke kuvuga ihene, reka tuvuge umwana mutoya. Sibyo? Urona umwana mutoya w'uruhinja. Ibyisiza ni kibi arabifite muri we, ariko ubwenge bwe babutari bwa siporo takubimenya. Sibyo? Yari nyarira. Abazi ko ari bibi? Akambara ubusa abazi ko ari bibi? Hari umwibazaho? Ni ukuvuga ngo niyo haba mu rusengero yakambara ubusa ntibigire icyo bimutwara. Vuga cyane. Yego, ariko gutungana ntabwo bivuze kumenya icyiza cyangwa ikibi. Yego. Gutungana, urumva se? Gutungana ntabwo bivuze kumenya icyiza n'ikibi. Oya. Araho byanditse se? Waba uzi ko gutungana ari kumenya icyiza? Ni kubyumva nyine. Ariko ntabwo gutungana, kuko reka tufate urugero rw'Imana. Si itunganye? Ubu nayo mu gitondo yirirwa yirinda ibibi kugira ngo itabikora. Cyangwa ibyiza kugira ngo yita ku byiza kugira ngo ari byikora. Yego. Imana ibwo muri iyo ntambara. Nuvuga ngo niyo nzi, niyo mpamvu Yesu banamubajije bati akabwira umuntu unyitira iki mwiza ku mwiza ari Imana. Ntabwo ikibazo rero cyo kumenya icyiza ari ukumenya ngo bame cyo kuba mu kwera kw'Imana, ntabwo ari ikibazo cyo kumenya icyiza cyangwa ikihoya. Kuko Imana yo reka nkubwira akantu gatoya, nawe utekereza witonze, sibyo? Ko Imana ariyo turemye, sibyo? Yego, ntidukunda? Kuki ukena iyo niba koko igira ayo marangamutima, ibitekereza ite? None se abari bibi, abari byiza, biba bimereye bitu bitekereza ku iki? Nubwo waba upfuye nta gicyo bitwaye. Ndabeshya? Nta nubwo ugira imana bitekereza ngo naka ngo yapfuye. Kuko kwera kwayo, sibyo? Ntawe uhuriye no gutekereza ngo iki ni kibi, iki ni nkuru kuri rwayigaya rero. Nukumenya icyo kibazo cy'igiti kigiye. Kandi tukagutekerezamo ni uko witonze, uko dutekereza ni nako dutekereza. Witonde rero. Kuko ari byo byibi. Guhishura uko Imana itekereza ni byo yashyizemo hano. Ntabwo na Bibiliya, umva papa, na Bibiliya wiyitekereza uko wowe utekereza. Nshobora gusoma amagambo atanu hano ugasanga arimo yivuguruza. Ndabeshya? Kandi si byo. Ntabwo ari byo. Nubitekerezo byacu ni ubupfu. Niba tuvutse dupfuye, ikintu yise amarangamutima cyangwa umutimanama wacu nabyo birapfuye. Kuko umutimanama wacu niwo utubwira icyiza cyangwa ikibi, ugashaka no kutugira inama. Hari ukuntu umuntu akora ikintu kiramugiraho ingaruka, ati kandi umutima wanjye numvaga ukimbwira. Reka muhe urundi rugero kugira ngo abyumve neza. Urumva Imana niyo yaremye umuntu? Yego. Urabyemera? Si yaremye Satani? Kuki itabaremye itunganye noneho ngo ye kurema umuntu ushobora gukora ikibi? Na Satani mureme ku buryo adashobora gukora ikibi, ikamurema izi ko azakora icyaha kandi ikamurema. Ikarema Satani izi ko azayigomera kandi ikamurema. Ntihinduke n'impamvu y'Imana. Kandi ziko niba rema bizagenda. Urashaka kuvuga ko itari ibizi? Niba itari ibizi ngo Yesu yatambwe isi, none se urumva itari ibizi? Ijya kumutanga isi itari yaremwa nuko yari iziko icyo kibazo? None se n'ibitekerezo kibiri icyiza? Ikabitekereza icyiza kuko itabikuyeho ibyo bibi ireba. Rero kwera kwayo wigushakiraho ni kubaho. Ibwira umusozi ngo urere. Uwo musozi ako kanya ikibivuga ugahita wera. Ibwira igihuru ikakibwira ngo wagihuruwe kikaba
none suje ugiye ugasanga se cyakindi oya reka nkubaze wakitegereza umusozi wa Sinai kuhari uyu munsi iwubwira ngurera nuko zakwiye gupfa ubwo kwera kwa yose mama ibwira imisozi bikaba niko uko kwera kwa ibwira imisozi ikabwira igihuru ikabwira Mose ati kwe turi nkweto za kuko arahera harya ubwo bihuriye ni cyiza nibi atari ko siko reka nkubwire umunsi umwe Paulo yigeze kujya gusenga ngo yararwaye ijisho sibyo asenga ubwa mbere iramwihorera ubwa kabiri iramwihorera ubwa gatatu nibwo yamuhaye isubizo iramubwira ngo genda ubuntu bwanjye nta kibazo iryo jisho nirikomeza rikurya ntacyo ntacyo bitwa ntacyo bitwaye naho ushobora kujya gusenga uti ndakennye meze nabi ugayisenga ubwa mbere kakwihorera ubwa kabiri ubwa gatatu kazakubwira tugenda ubwo bukene bwawe ntacyo none se kubera ko wowe ufite amarangamutima y'icyiza n'ikibi twa tukiri ku marangamutima tutari twagera ku mategeko ntacyo urakivugaho karetse ngiye kubivuga ninaho najyanaga buryo yego niho twari turimo tujya urakoze cyane kutuyobora umurongo mwiza kugira ngo tutawuta ni nacyo nari ndimo kuvuga ngo kuri cya giti sibyo kuri cya giti niho haje ubundi Adamu yatekerezaga ati ubundi Adamu mbere y'uko acumura yatekerezaga ati nta cyiza n'ikibi ni ukuri nabyo kuko icyiza n'ikibi yamumenyeshejwe n'uko atumva Imana sibyo aho rero niho havuye umutima nama umubwira ngo iki ni kibi iki ni cyiza twabisomye mu Baroma sibyo mu gice cya karindwi amategeko aravuga njyewe ndihimbata y'amategeko y'Imana mu mutima wanjye ndetse nshaka gukora noneho ariko akaba n'icyaha kimbamo uyu mutima nama rero umbwira kwirengagiza iki cyaha kimbamo aho rero niho amategeko ashingiye kubera iki amategeko amenyesha icyiza n'ikibi ntabwo ari byo reka nkubaze ubundi amategeko uribuka ko Imana yatangiye ku musozi wa Sinai ari icumi sibyo ariko i Sodomu ni Gomora ninde wababwiye ko biriya bintu barimo gukora ari icyaha ko icyo gihe batari bariho ko nari ayo mategeko bari bafite Imana yabarimbuye ibajije iki mu Baroma mu gice cya kabiri umurongo wa 14 hasusomere wihuta umve igice cya kabiri umurongo wa 14 aranditse ngo abapagani badafite amategeko y'Imana abake abapagani iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo ako kantu ukitondere cyane ndashaka kumva ko ufungura amatwi ukumva abapagani badafite amategeko ni ukuvuga ngo hariho abantu badafite amategeko kandi arabivuga hano haravugwa badasenga oya reka tuvuge wenda muri icyo gihe Paulo yavugaga we yari umuyuda avuga abanyamahanga aho ngaho niko byarivuga none reka twewe tubyite abadasenga twe twabyita abadasenga yego iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite ntaho yanditse ariko ubwabo iyo bakoze ikintu kijyanye n'amategeko baba bihindukiye amategeko ubwabo nibo baba babaye kubera iki umuntu ukubikiyeho bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo ugahamywa n'imitima ihana ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubarega ntiwumva abapagani badafite ni uko niko babaho bigaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditse mu mitima
kute iki ni cyiza iki niho nibyo yakuye kuri cya ni imana reka nkubwira ikintu rwose kandi ucyumve neza ni imana ibyo nibyo yahereye utanga amategeko kandi umurongo kuri cyo ngo kandi ni nabyo imana izatanga humugaho munsi izakira abantu uwiteka muri Kristo Yesu kubyahishwe byabo nkuko ubutumwa bwiza nahawe singibyo ni nabyo no kuvuga ngo abanyarwanda yego mze yego Adamu ntabwo yarazi icyiza n'ikibi twese turababyeyi ubyaye umwana akamara amezi munani amezi akamara umwaka ataramenya atakiri ikijumba utuno dushyira uje se nakumenya icyiza n'ikibi mu by'ukuri urumva utanze urugero utari uko kumenya icyiza n'ikibi umwana azarubana urumva uvuze ikintu kitari cyiza ari kibi urumva ngo gutandukanya ibijumba n'ibishyimbo ntabwo ari kumenya icyiza n'ikibi oya ndashaka kumva ubwenge neza ndashaka ko hano hantu wumva ubwenge neza namwumvise ntiwigore Adamu ntabwo yarazi gutandukanya icyiza n'ikibi ahubwo se ikibi cyari kiri ahubwo se ikibi cyari he cyangwa icyiza cyari he aha yego ikiza kikabaho kugera ko hari ikibi hatari ikibi nta kiza gihari yego urabyemera nubwo ngo ibyo bintu byombi biragira gute biragendana none rero ubwenge waruvuze ubwenge baretse amazi nageze akarukana ubwenge waruvuze bwo kumenya ngo iki ni ikijumba sibyo iki ni igiti sibyo ntabwo ibyo ari kumenya ikiza n'ikibi ni nayo mpamvu Adamu yesa amazina ibiti byose akita n'amatungo n'inyamaswa n'ibindi byose akabyita amazina kandi bikaba byo nta handi ibyo bintu bihuriye no kumenya ikiza oya no kuvuga Adamu yarazi kumenya ngo kirani niwe wise igitovu kirari igitovu umwana ataramenya ko prize iba mu muriro wica ibone ne byabya baziriko urumva umwana ntamenye umushyitsi yaza akamwurira kandi afite imyaka 5 cyangwa 10 cyangwa agiye no kuba umusore cyangwa ni nawubwe mu bantu nkuko twicaye hano nta bana benshi barimo ukabona umuntu afashe umwenda arifu ribaze se uyu muntu ntaramenya gutandukanya ikibi n'ikiza mbese yagutangaza yego nicyo kintu rwo rugero muze yashatse eh ariko uruvuga iyo nyine ravuze byo nakari kiza n'icyo kumenya ibijumba kumenya imyumba ati kumenya ibiryo kumenya ibyo byo bijyanye no kwita amazina no gutandukanya nta hantu bihuriye n'ubwenge bumenya ikiza n'ikibi ariko ubwenge bumenya ikiza n'ikibi burakubwira mu mutima wawe ubwawe nawe ubwawe niko dusomye mu Baroma sibyo hano urako sheje sibyo hano ukoze neza gukora neza n'ukuhe rero gukora nuza nukuye nukumfasha suru urugero sibyo ngo nkoze neza ni nkwima ndaba nkoze nabi bitandu ibyo bintu bitandukanye cyane no kumenya ngo kino ni ikijumba bino ni bitoki ino ni hene ino ni ntama bino ni ibiryo bino ni iki biratandukanye sibyo ibi bintu rero icyo bishatse kuvuga iki kiza ni kibi Adamu atarazi sibyo Adamu se yarasambanaga ngo amenye ko gusambana ni bibi kwiba kutabisa kora ni byiza aha none ugiye kunyumva Adamu nta wundi mugore yari afite uraho siyo ni ukuvuga ngo no kwifuza kutari kuri kwifuza abandi bagore kutari kuri ni ukuvuga ngo rero urumva ko none uko yabagaho wabyumvise ni ukuvuga ngo nta gusambana kwabagaho siyo ngo aramenya ngo nintasambana ndaba nkoze neza uko Adamu ntihindaga gusa gusambana kuko nta n'uwo hari basa no mu bitekerezo bye ntibiri yes byose bizanwa n'ishaka yego Adamu yari yambaye ubusa ariko ntabimenye ntamenye ko yambaye ubusa yego ariko kubera ko
haje ikintu cyamubwiye ko adasa n'Imana no kuba yambaye ubusa bimumenyesheje ko yambaye ubusa yego kubera ko byose bishingiye kuri cyakindi cyo kuba adasa n'Imana yego kuba yamenye ko yambaye ubusa nuko adasa n'Imana yego ariko ibyo yabibwiwe ni nirindi jambo rya mubwiye ko adasa n'Imana urugero wenda turaba divi twaryaga ingurube tutarababa ntacya tugeze mu badive kurya ingurube bibaye iki ntabwo ni ijambo rikubwiye ko kurya ingurube ari icyaha ise wumva ko unayikozeho ari icyaha kuba adasa n'Imana rero byakuruye byose by'uko hajemo ibyiza n'ibibi ibyiza biza mu kwikunda ibibi bikaza nabwo mu kwikunda ariko abiherereza ku bandi uravuze ngo yari yambaye ubusa kandi ntakorwe n'isoni ndetse n'umugore we nta kibazo bagiranaga mu kwambarana ubusa kwabo n'uyu munsi wa none ariko noneho ubusa izo soni azigiriye Imana uko iri bumusange ibitekere havamo iki rero ahita ahabwa kujya gushaka kwihisha no gushaka umwambaro urumva ibitekerezo wa mutima nama we ariko ubundi wanakibaza ukira wanakibaza uti ubundi soni Adamu yarazigiriye nde muze iyo uri mu rugo wawe mu cyumba umugore wakinjira ugira isoni ndagira ngo utekereze witonze nyamara haje ndagira ngo ugitekereza n'usoma ijambo ry'Imana ugitekereze ntugapfe gusoma gushyo mugende mu cyumba wawe n'umugore wawe yasanze wambaye ubusa ugira isoni nuko uvuga ngo na Adamu isoni yagize si z'umugore we